Hello, friends and family. Bonjour, bon après-midi. Ça dépend d'où vous êtes. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va, ça marche, ça roule. Ça va très bien. IEM Sports. Aho, mukunze kubona ibiganiro byinshi byerekeye sport, cyane cyane muri sport. Ni usanga tubazanira imikino myinshi itandukanye, ama match yabaye mu irushanwa cyangwa se muri Rwanda Premier League. Murabizi ko match zose, ama highlight yose uyasanga kuri IEM Sports. Kandi n'abakinnyi bamwe mu buzima bw'abakinnyi turagerageza kubasura kugira ngo turebe mu buzima bwo hanze biba bimeze bigite nibaze ko muri kwinjoyinga ibiganiro bitandukanye bica kuri IEM Sport turi Monzove muri Skol aho ikipe ya Rayon Sport isanzwe ikorera imyitozo ndetse isanzwe inaba rimwe na rimwe baba bahari kubera ko haraho baba kuryama baba bitayeho neza cyane ikipe ya Rayon Sport rero ikaba yiteguye umukino ku munsi wa gatandatu isa isa moya muri Stade Amahoro I Remera aho izakina n'ikipe ya Gasogi United umwe mu mikino iri navuga iri ishyushye nicyo kintu kiri kuvuga ubu ngubu umukino wa Gasogi n'ikipe ya Rayon Sport mwabonye ko umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United yatumiye bamwe mu byamamare ari aho nka Eric Semuhunga akaza abari umu MC hariya ndetse n'aba DJ batandukanye bazaba ari hariya ari umukino rero uzaba umeze neza cyane tubibutsa kandi ko kuri IEM Sport tuzabereka nini ama highlight cyangwa se aba fana muri rusange ukuru bitego umukino w'ikipe ya pe ndetse n'ikipe ya piramide uzaba no ku munsi wa gatandatu tukaba rero turi mu nzu aho twaje kureba imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport twumve byinshi ku mutoza ibyo ari kuvuga umutoza mbega yiteguye gute match ni match ikomeye cyane kuko mbibutsa ko ikipe ya Rayon Sport imikino imaze gukina ibiri yanganyije ndetse ifite n'ikirano cy'ikipe ya APR itarakina ikazakina rero kino ku munsi wa gatandatu tugiye kwakira rero bamwe mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport dusanze hano Monzove ni wa Nyanza ndetse na gacuma kugira ngo tubashe kuvugana nabo batubwire byinshi ku mukino w'ikipe ya Rayon Sport ni bamwe mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport nta muntu mutabazi barabice bigacika ku marangi hantu hose baba basa neza niyo ubarebye ubona ko ari abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport koko tujye kuganira nabo kugira ngo twumve wagwana imvego imeze gute kugira ngo reka njye hagati kugira ngo tuze mbe umusangiza w'amagambo akora abona ukuntu wa Nyanza areshya nimba ari ukubera ndi mugufi ndi kumva mise mba mugufi noneho cyane reka mbanze mpere ibumoso bwanjye umeze neza ngubururu n'umweru nibwo buturanga Rayon Sport komera turagushyikiye wagize uruhare runini mu kumenyekanisha igihugu cyacu urabumva ko meze neza nta kibazo mfite pe cyane ku rundi ruhande ndi kumwe na mugenzi wanjye umeze neza bose wanjye ngubureyo burya buravukanwa ngubureyo burya ni nk'ingabire ab'imana yahaye barabuvukana bakazanarinda babusazana yo nkunda abafana bawe reyo we batita ku mafaranga ngiyaba amafaranga mama we twafanye Gasogi yasangaho nguko turi kumwe n'abafana b'ikipe ya Rayon Sport ku mpande zombi aho tugiye kumva byinshi kuri bo n'umukino w'ikipe ya Rayon Sport kuri journée ya kane aho ifite umukino wa Gasogi United ubona ko ikipe ya Gasogi United ubona ko iri hejuru cyane ivuga ati umukino ngomba kuwutsinda turi bukirana muri butsa abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ku mpande zombi bibuke Gasogi ishuri imaze guhura na Rayon Sport mbega intsinzi ku ikipe ya Rayon Sport ingana gute n'intsinzi kuri Gasogi United ingana mbega Gasogi ni iri hejuru gusumba ikipe ya Rayon Sport cyangwa se Rayon Sport ni iri hejuru Rayon Sport ni iri hejuru kuko Gasogi kuva yabaho itsinze Rayon kabiri nawe rero ibaze kuva yabaho izindi nshuro zose zaragiye nizariyo kuri ino nshuro ikipe ya Rayon Sport yakina na Gasogi ni ikipe ya Rayon Sport ifite amanota abiri imaze gukina imikino inganya bimwe mu bintu biri gushyira kuri pesha avuga ati abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport match baranganyije banganya n'amagaju banganya nande ubu ngubu irikura mu mahoro ku ikipe ya Gasogi ngiye wenda n'urugero match ya mbere twarayinganyije ya kabiri turayinganya tunganya n'ikipe wenda utabona kuvuga ko wabisobanura ariko byibura aricyo kano karuko kaje murabizi ko dufitemo n'ikirane cya pere ngomba gukubita kenesina kugira ngo mucecekeshe amagambo kugira ngo byandi bajye bavuga ngo ikikubita imbwa nini ku mashyiga akabwana kotana amakenga kugira ngo nape nayo izaze izi kuzahura n'ibibazo kuko urumva ko dufite ikirarane reka mbanze ngo ubite Gasogi ndayikubita nayo ibabare noneho kugira ngo nabyemere
ntago nimo kwita ngo na muyobozi uri muri sport nange nayobora nawe wayobora n'undi yayobora kuko izina n'undi n'ikipe y'abanyarwanda ndamukubita ibitego bitari munsi ya bina ahubwo ibitego bine kubusa cyane Kenis ahubwo kwa kuri yavangararira ahubwo azara n'agahinja gusa amafaranga ndayamuha amafaranga araza ritayari ahubwo sinzi ntashaka komeza avuga amagambo menshi kuko ntashaka azagura nkoko zose zaze kusanya amagi zizatera zayafate kuko ku munwa ndabizi nawe wajya ngo numuriga mugenzi wanjye ariko ndabizi neza ko nzamukubita umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United yakanira avuga ati ngiyewe uko bigenda kose Rayon Sport ngomba kwitsinda mu mahoro Rayon Sport ngomba kwitsinda ubwo ibitego byinshi kugira ngo nce n'agasuzuguro kuko nimba yavuze ngo nimba arangagiye ngo n'ikipe ziriya bitakagombye kubazinganya na Rayon Sport ati nange nditari ku munsi wa gatandatu mbega ku ruhande rwawe niko ubibona iyi match urabona bizagenda gute nkanye nka musabye Imana Manuel Arias Gacuma mbere y'ibyo byose byo kwikina kwa Kenisi ngo twanganyije n'ikipe ziriya ziramuruta kuko ntiyanafungura n'imishumi yazo igihe zabereyeho we yaratarana yaratarana no kwibere rya mama wiwe urumba niyo mpamvu rero natuzaga abanyu umuntu ubushize murare yazanye akana karira ngore yigiye kurira ngo nkaka kana uzi icyo nakoze naramubwiye ati Kenisi nguhishiye ibanga ndangije kumunya bikabibiri kimwe nibwo nazanya kana gaseka yampaye ibihumbi 15 ati mbabari rugende wo kabyarawe winteza Claude muhawe n'Imana Claude yarahari Claude yahise avuga ati muhungu wanje uramurasha uhise umucecekeshe natuze rero we nacuruza amagambo njye wibikorwa nzabimwereka kuwa gatandatu yego ni ikipe ya Rayon Sport umuntu agerageje kureba uko ibimeze biragaragara ko muri abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport biragaragara ko nta bitameze neza tujye tuvuga ibintu uko biri biragaragara ko ikipe ya Rayon Sport bitameze neza na cyane ko umuntu muyobozi uhari bibazo byinshi biba bihari mwebwe mufite icyizere kingana gute ku munsi wa gatandatu umva mushiki wanjye ngo usubize aho ngaho bivuga ngo nta muyobozi uhari abayobozi barahari perezida nyine yarasezeye ahubwo burya rero umusirikare aba ari umusirikare reka mbivuge mbonye amahirwe yo kubivuga yigiriye inama asezera nubwo yashyizemo akantu k'uburwayi wenda arwara ubukira ariko n'ubundi nuko yarazi ko atazongera kuyobora nde Rayon Sport ikindi cya kabiri ahubwo njyewe ndi nka sinamenye sinamenye Patrick nacike namenye Patrick nakeka kuri match za Rayon Sport kuko Patrick ntago ari umwana mwiza ntago yatubaniye njye ntago nzareka gacureka ngo nganire yabwo njyewe buriya nta nasishikariza na ribu kudufasha ibya namenye ntinamenye koko ni gute ubundi uva muri Kiyovu iriye ukaza no muri Rayon Sport ukumva ushaka kuza kurya ibyayo ni ikibazo kirimo niyo mpamvu kuraje n'ubwo uvuga ngo nta murare dufite twebwe murare turayifite kuko ni ukuvuga ngo niba ari ikipe y'abanyarwanda nta abanyarwanda bose nyine ahubwo tugize amahirwe ntibisambo n'abanyarwanda biratandukanye gukorana rero n'abantu bagabo ngiye mura nisekera ati ibisambo n'abanyarwanda biratandukanye nimugize gutya ikipe ya Gasogi United ikabatsinda bizagenda gute ntago nyine ku magambo azadutsinda pe nawe ni umunyamakuru no mu gitondo abyuka bivuga oya reka tumwe izina rye ahubwo arenze n'umuhuriga icyabura ni ukwisigiranye nka Gacuma ubundi ufashe Kenisi ukamushyira hariya ni umuhuriga Gacuma ni umuhuriga ku rugamba turahangana ku rugamba kuko ntabwo agaragaza ko ari perezida wa kipe ni umuhuriga nka Gacuma ahubwo ndamushishikariza ko ku Mavubi azajya aza nkamusiga irangi ntabwo nzamwishyuza reka rirarangi ry'umutuku rirahenda ujya umana hari n'umufana n'umwe wiwe yarigurira orange ntabwo ari umutuku ni orange wa Kenisi rirahenze ubona yatangiye afite abafana bangahe ubu hari n'umwe ukiza bose baragiye ariko icyiza cya Kenisi ariho bita ngo hariga ngo bwije ngo ziki yahisemo akazi avuga kugira ngo ucike rwira umwira akazi abafana b'ikipe ya Rayon Sport reka noneho tube tuvuye kuri uno mukino burumba muriteguye umukino uzaba umeze neza nk'uko muri kubivuga noneho twigire ku mukino uzaba no muri weekend ubundi kuri match ya mukeba cyangwa se icyo navuga nka adversaire wanyu ikipe ya APR izaba iri gukina na Pyramide
iki umukino ubanze mbega mwarawurebye aracha abana gusa njara abantu benshi cyangwa naseburaga wenda n'urugero nga pere yakubiswe cyangwa yagize gute narimaze no kumva makuru sibyo ko wenda byaje kumbabaza kumva ngo ritada cumu awenda ararikuye rero siporo arwaye cyabe nashimisha kuba kuko nibo wibuka ibirori twabyinaga bitandukanye tukavanga baduhaye umuyobozi wenda ngiye kuko narumvise ngo ritada yabaye umusirikare kare na musirikare ukira muri sports ibyo ko na pere na musirikare ukina bose nabara abasivile bagenzi banje byaberere rimwe bakabyina nange mbyino avuga ati nacyo ikipe igiye gusura naba baturage kananye ndo muturage he urumva ko byari byiza nge nishimiraga ubwo nibwo ngiye kureba none no ikipe ubushize bigeze gukubitwa ni bari 14 bikubita hasi mu kibuga se ngo byose byagenze gute ngoya wemeye umunane ubwo ngo byagenze gute baraza none se ngo nukubera icyo ngo mwese mujyamye mu kibuga ngo nago turi ubakire we ngo nago tubakira ngo byagenze gute se ngo nyine ngo basi by'imitwe ari mu bikureho ngo n'imizira y'imiterekano ngo ngo bane bwo ariko cyiza kiriho dore we na kamera zaraje imbere iteramiro ryari taraza ntago babone uko babisha nibwo babigabanya ariko natwe twabyireba tukabati mu cyanze cyaricyo ni umukino ubona gute urumva ni piramide izaba yakira ikipe ya APR mu Misiri ikipe ya APR amaze no kugenda prediction cyangwa se umukino ubona uzarangira gute uwo mukino rero reka nkuguhe ejo bundi ngabo yabaciye umugani abacira umugani wo muri bibiliya arangije arababwira ati nyamara mu gihugu cy'isezerano ariko ngereka mbivuge neza Uwiteka Imana yabwiye Mose aramubwira ngo Mose we Mose yarari kumwe n'Abisiraheli ati nubwo ushore yabo Abisiraheli ukabo bajyanye mu gihugu cy'isezerano uzakirebesha amaso ariko ntabwo uzigera ugikandagiramo ugutegeka kwa kabiri ibice 32 umurongo wa 52 ubishaka kugira hinyuze we agende arebe ugutegeka kwa kabiri urumva ibice 32 umurongo waho wa 52 ni hiryo jambo riri ubwo rero ukubyumvise ni APR ibyigiye kubona igiye kurya ibyitigeze kurya batashye ari bitandatu kimwe baragira ejo bundi babonye bari gukina uko bishakiye bagira ngo bakinnye ubu rero nibwo makigiye yaryoha bagiye kubakubita umva izasagutse kuri Yesu nizo zijya gukubitwa APR ubona ari ibitego bizaba ari ibitego bingana ni hejuru ya bitandatu avuze bikeya ubona arakarindiri abariyo twigirira tugiramo ibyo bitego ibyiheruka n'ibitandatu kimwe kandi kujya mu karindiri ngende neza ngende umva ari 9 wenda nabo bakabonamo ikindi kimwe cyangwa niba bashaka bazabonamo tubiri ko n'ibitego 9 icyenda bya piramide ntese yo mpamvu bavuga ngo mu birunga niho yaburiye izuba ivukira iki nihira bayihindura yaratsinzwe kandi izahora itsindwa APR uragahora niyo tsinzwe yasi ngayo ngo ukorera na ku ruhande rw'ikipe y'abafana ba Rayon Sports bari kutuganiriza byinshi ku mukino uzabahuza n'ikipe ya Gasogi United reka mbashimire ko mwemeye ko tuganira ubwo naho kuwa gatandatu mushwanyaguza kabisa ibitego bine ndabikwijeje ibitego bine nani bwa zanakoramo maze kumutsinda ubu ni nibwo wambaje ngo yatsinze ngahe yatsinze ibiri mutsinda 5 tunganya ntimbiri tuma ndumva tunganyije ibiri urumva ko n'umuntu imikino 5 namutsinze n'ubundi ngiye bitewe n'igihe tuzaturimo ni kwa gatandatu nashaka kuba 6 bitandatu mahoro ku mahoro njewe nyuma match nzagushaka uzashaka ngo icyo namubwira yakoze kuba wenda ashyize mu mahoro amafaranga turayamuha nitumara kumuha amafaranga turayamuha ari menshi pe ariko nawe azajya atekereza avuga ati ko cyakoze nikozeho ntagabanye amagambo reka kuzana ibintu by'ubuhuriga ayandikiye cyangwa za twisiganiranye tuyavugire hamwe niho bimeze niho gahunda ya singayo nguko rero n'abafana b'ikipe ya Rayon Sports kuma deze ikipe ya Rayon Sports aho twa turi kuganira batubwira uko biteguye umukino w'ikipe ya Gasogi United ndetse n'ikipe ya Rayon Sports bizakina ku munsi wa gatandatu isaha y'isamoya hariya muri Stade Amahoro i Remera ubwo rero ukaba uri umukunzi wa Rayon Sports ugomba kuba cyangwa se umukunzi wa Ruhago muri rusange ugomba kureba umukino kubera ko nabwiye ko azaba ari MC Semuhunga azaba ari muri stade aho tuzajya tuba turi kubona ari gusoma
liste y'abakinnyi babanza mu kibuga ni bande bagiye kubanza mu kibuga Omborenga avuga nyine murumva ko bizaba bimeze neza ni kuri EM Sports muraza gukurikirana bimwe mu biganiro itangaza makuru za kugirana n'ubuyobozi cyangwa se n'aba yoboro bwo ni ku ruhande rw'abakinnyi turaza kuganira na coach atubwire Robert Nya atubwire uburyo yiteguye uno mukino numwe mu bakimo batoza babahanga ikipe ya Rayon Sport yagize ndetse tubibutsa ko uyu Robert Nya yahesheje n'igikombe ikipe ya Rayon Sport bwo ni dans les années 2018 aho ikipe ya Rayon Sport yageraga muri kimwe cya kane cya Confederation Cup urumva rero ko biza kuba ari umuriro ni EM Sports make sure ko wakoze subscribe ndakwibutsa kandi ko ukeneye kwamamaza ibintu byawe kugira ngo bigere kure turi hano kugira ngo tubashe kubakemura services zanyu kandi ibiciro ni nk'inyanya nkunda kubabwira ko ari nk'ubuntu mwaza hasi ari muri discussion harimo nimero waduhamagara kugira ngo tubashe kubamamariza bimwe mu bikorwa byanyu ciao ciao.